nyine barabafata bagatwara n'ibyabo. Nta kundi umuntu yabaho aho kugira ngo ujye kwiba bagufatire mu bipangu by'abandi bakuvuna amaguru bagire gute wahera aho ngaho. Babifata bakabijyana, batabifata nyine ubwo Imana ikabira kugaburiye nta kundi. Uriya mushinga wa KVCC yego urawubona? Ndawuzi. Wishyuza imodoka ziparika mu mujyi. Uriya mushinga wari uwe yawutekereje muri 2000 awukorera ahantu bita Igacuriro, yari ari mu ngando. Arangije umushinga barawutwara. Muri 2006 baramufunze. Bamufunga ariko umushinga utaratangira. Bamaze kumufunga yakubisemo imyaka 8. Umushinga rero yasohotse uri gukora. Arawukurikirana, bamubwira ko agomba gutekereza undi mushinga yakora, uwo nguwo akawihorera. Tuvuga ngo nta mwana wawe uzongera kugaragara mu bintu nka biriya bya politiki mu biganiro. Ntabwo politiki rwose ku myaka yabo, nta n'iyo bazi, ni ugupfa kwivugira gutyo gusa. Akavuga ngo yenda numvise ibi, nabonye ibi, agapfa kuvuga. Nyamara umubwiye ngo sesengurira ijambo wavuze, ntabwo yarishobora. Nk'uriya muhungu wanjye mukuru bigeze kumufunga, nkigera kuri polisi ubwa mbere bambwiye ko yibye. Nta n'ubwo komanda yari azi ko arimo. Yarambwiye ati si uwo mwana bahano ntarahari namubonye. Ese yazize ikintu? Ntabwo mbizi, nanjye baramufashe nyine baramutwara. Noneho aravuga ati ubwo ku wa gatandatu uzaze umurebe, hanyuma turebe icyo yaba yarazize. Ariko naje gusanga nyine azira ibyo biganiro batanga, ko ngo nibyo bamubazagaho. Ngiye kubifuriza kugira umunsi mwiza n'ibyo byiza nshuti bakunzi b'umwenegihugu official. Reka twongere tubahe ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Tukaba turi mu karere ka Nyarugenge, akaba ari mu murenge wa Nyamirambo niba ntibeshye. Tukaba twagiye kuganira n'umubyeyi, aratangira twibwira, hanyuma turakomeza ikiganiro nk'uko bisanzwe. Tubahe ikaze. Murakoze cyane. Nitwisenge Imana Cesaria Mariamu. Yego. Aba ndi umudamu wa Hakuzimana Abdul Rashid. Aba ntuye mu murenge wa Nyamirambo, akagari ka Kivugiza, umudugudu w'Ingenzi. Yego. Aba nsuhuza abantu bose bari mu gihugu n'abari hanze yacyo. Ni abavandimwe bacu. Mbifurije amahoro y'Imana n'imigisha ibasakareho. Yego, ngira ngo twagusuye aha ngaha turi ni iwawe mu rugo. Bimeze bite mu rugo? Abana bameze bate? Abana baraho, ni bazima, ntibarwaye. Uretse jyewe ufite uburwayi nyine maranye iminsi. Yego. Ndwaye mu nda, ubu banyandikiye kubagwa kuri 27 z'ukwacyenda. Yego. Hanyuma kubera ubwo burwayi nyine umuntu akaba ari no mu gashomeri, urabona n'injye ukorera urugo njyenyine, abana ni abanyeshuri. Ubwo rero urumva ntabwo bigenda neza, kuko nta n'ubwo mba nemerewe gukora akazi k'igufu, kandi niko kabaga kaboneka rimwe na rimwe. Yego. Ushatse kuvuga nyine bitewe n'ubwo burwayi, aho intege nke zawe zigahangwa se imbaraga zawe zigarukiye, no kuvuga ngo bisa nk'ibyanze mu rugo, n'ubuzima bukagorana cyane. Ubuzima buragorana, ariko Imana burya ibireba impande zose. Yego. Ngo Imana itera amapfa, itera n'aho bahahira. Yego. Ubwo rero n'ubwo bugorana, hari igihe Imana igira gutya ikanyuza n'igacishamo imiyaga y'ababuraye ntibabwirirwa. Urumva ubuzima ntabwo buba bworoshye. Yego. Hanyuma se wenda mbere y'uko dutangira na byinshi bitandukanye, amakuru y'umugabo wawe tuvuze ko uri umudamu wa Abdul Rashid Hakuzimana, kugeza kuri ubu ngubu amakuru y'umugabo wawe?
amakuru ye nasanzwe bamubwiye bamu kuburana yasabye itariki yo kuburana kuva mu kwa kabiri yego bamuhita itariki barusubika mu kwa gatanu bamuhinda itariki bararusubika no mu kwa gatandatu bamuhaye itariki bararusubika mu kwa karindwi naho bamuhaye itariki bararusubika ubu barushyize mu kwa cyenda kuri cumi na kane yego ubwo rero sinzi icyo Imana iteganya yenda hari igihe ho bizacamo ko twarabajije bavuga ko abacamanza bari muri konji ariyo mpamvu ataburanye kuri iriya tariki bari bamuhaye z'ukwa karindwi yego hari aho muri gereza bisanzwe iyo ngiye yambwira ko nta kibazo kirekire afite yego uburwayi yari afite nabwo yarakize hanyuma n'abasoroveya bamurinda yambwiye ko babanye neza nta kibazo yego ikibazo ajya akunda kugira ni icy'imibereho urumva niyo nanjye nafite imibereho nawe biranga yego hanyuma se uravuze ati urubanza rwe kuva mu kwezi kwa kabiri kugera uyu munsi turi mu kwezi kwa munani rwagiye rusubikwa kandi mu mezi yegeranye iyo wumvise ikintu nk'icyo ngicyo mu kuba urubanza rushobora gusubikwa inshuro zirenze enye zose bakakubwira ko abacamanza bari muri konji wumva ku ruhande rwawe nta kintu cyaba kibyishe inyuma njyewe rwose mbyakira uko bije ku ruhande rwanjye ndavuga nti buriya Imana ifite impamvu rugenda ruhagarara yego nta bintu byinshi njya mbitekerezaho kuko iyo ruhagaze nk'uko henda hari ikindi kintu cyaba kiza cyihishe inyuma y'ibyo ngibyo kitari cyiza Imana igahita irisubika yego henda igihe nikigera uburyo bwaje bwo kugira aburane mfite icyizere ko yanataha yego yesi ngira ngo reka wenda twinjire mu kiganiro nyirizina ariko se wamugana nanone umuntu yakwibaza umutware wawe nawe n'umwe mu bari bagize umuryango hari uruhare runini yari afite mu iterambere ry'umuryango no kuba wenda hari byinshi yakoraga nawe bishobora kugira icyo byinjiza mu muryango ku bijyanye n'imibereho y'abana ubuzima bwo kwiga byanze bikunze hari ibyahungabanye uyu munsi nta kintu kinini birangiza ngo ube wagira nk'umwana ushobora kuba ashobora kuva mu ishuri cyangwa se ngo aburiye minerivare oya ntabwo biragera aho ngaho nakubwiye ngo Imana itera amapfa itera n'aho bahahira buriya Imana iyo izi ko hari ikibazo izana n'igisubizo iyo usenga uyizera iyo ikibazo cyakugoye aho kugira ngo ujye gutakira umuntu uti yenda ndaburaye ni urugero wowe genda ujye ku musara cyangwa ujye mu rusengero urwo ari rwo rwose usengeramo uyibwire ifite uburyo ikemura ibibazo uba utazi bigakemuka kugeza ubu rero nta mwana urahagarara mba ndi gusenga cyane ngo ntihazagire umwana uhagarara muri iki gihe meze gutya yego yesi hanyuma hari icyatuzanye hano of course no kuganira byarimo kugira ngo tunaganire ku buzima tuganire kuri byinshi bitandukanye hari igitekerezo wari wagize cyangwa se ufite muri rusange wifuza kudusangiza igitekerezo nawe nagize cyo gushinga cano yanjye ni iyo kunyuzaho nk'utuganiro twajya tw'ubuzima bwanjye buri aho bworoheje hari igihe ugira nk'ikibazo ukabura aho ukinyuza kandi hari n'abadamu bagenzi banjye bameze nkanjye bafite abagabo bafunze bafite abagabo bari mu bitaro yenda bamazemo ibihe birebire bakoze impanuka hari n'abandi bari aho batagira abagabo njya mbona batagira imyitwarire myiza ye rero nshaka gushinga iyi cano kugira ngo ye nanjye ngire inama abo badamu bameze gutyo kubera ko hari igihe abona bimucanze akavuga ati nyamara uwajya kwishakira ikigabo runaka cyankemurira ikibazo kandi yenda uwo nguwo avuga ko yamukemurira ikibazo yamuteza ibindi byinshi
niyo mpamvu nashingiye gushinga ino cano ni mu rwego rwo kungurana ibitekerezo nk'abadamu tudafite abagabo mbese muri rusange abagabo banyu batari hafi batari hafi hari n'ababatabafite bya burundu yenda bitabye imana ariko ukabona imyitwarire ntabwo ari myiza kandi hari ubundi buryo yagaciyemo agakoresha amaboko yenda ari muzima akabasha kubaho atiyandaritse ni muri ubwo buryo rero nshaka kuba nashinga cano yego wenda utunyuriyemo uravuze ati hari uburyo bwinshi umudamu ashobora kwiteza imbere hari uburyo bwinshi ashobora kugira igitekerezo cyo kugira icyo yakora mu gihe umugabo adahari kuko tuzi ko ahanini bavuga ko umugabo ni umutware w'urugo ariko n'umudamu ni umutima w'urugo niko bagiye bavuga muri rusange wumva ari nk'ihe nama wumva ushobora kubasangiza inama nasangiza abadamu bagenzi banjye akazi karaboneka nubwo kadahemba amafaranga ahagije ku buryo wakemura ibibazo byawe byose cyane ariko byibura abana barya ntibajye kwiba ntibajye kwiyandarika ariko hari benshi batabikora akavuga ati ninjya gushaka akazi k'ikiyede se kandi hari nk'umugabo hariya wankubita ibyo bitanu ku kiyede bari bumpe bitatu urumva ndaba ntavunikiye ubusa ariko nyamara iyo ukoresheje amaboko yawe yego ayo mafaranga ubonye cyane wayakore wayavunikiye aba arimo imigisha myinshi kurenza ya yandi wabonye mu buryo bubi mu nzira zitari nziza ko yo ashobora kukuzanira imivumo cyangwa se akagutera nk'imikasiro niko navuga ntacyo akumarira muri make yego ariko duke twiza tukugeza kuri byinshi yes ariko nanone buriya wenda ubuzima ni ikintu kigoye cyane hari umuntu ubibona muri ubwo buryo akabifata nk'aho ariyo mahitamo yonyine yari asigaranye cyangwa se akavuga ati nta kindi mbona nari gukora usibye kuba nakora ikintu nk'icyo ngicyo abantu nk'abo ngabo babaho iyo mirimo wenda uvuga icyo kiyede iyo mirimo ivunanye nawe mu kanya uratubwira ati ndarwaye kugeza uyu munsi ntabwo ufite ubushobozi bwo kuba wakora ikintu kigusaba imbaraga cyane wenda nawe ashobora kuvuga ati nta mbaraga mfite zo kuba nakora icyo kintu ariko amahitamo usigaranye ni aya ngaya nta yandi mahitamo mfite kandi kugira ngo yibe cyangwa asabirize wenda agaca muri iyo nzira oya icyo gihe wegera nk'inshuti yawe yego niyo wayiguza nk'amafaranga makeya ugakora akazi gahwanye n'imbaraga zawe wajya nyabugo gukarangura utuntu ukaza ukadutereka nk'ariya ku muhanda ukaducuruza yego ngira ngo basora amafaranga makeya iyo ucuruza utuntu dukeya nk'utunyanya udutoryi utuntu nk'utwo urumva ntabwo dusaba imbaraga nyinshi cyane yego gusa ntabwo ubonamo nk'inyungu irenze ku buryo hari ikindi wakwimarira urumva ni ukugaburira abana bakanarya nabi ariko ntibapfa aho kugira ngo rero unyure mu nzira mbi ureba akazi gahwanye n'imbaraga zawe yego urabona nkanjye ahangaha nubwo nicaye ariko urabona ko ngerageza ngahinga kano karima kanjye utu dushyimbo n'utwo nasaruye n'iki gitoki ni icyo naciyemo hano urabona ko urutoki gake gake iyo binyoroheye hari icyo nkora ku mbaraga mfite urumva iyo byanze rero ujya kureba nyine ibyo wagiye ukora biri aho ngaho bitagusaba amafaranga menshi yego hari abantu bakunze kugenda bagaragaza ibibazo bitandukanye uyu munsi wenda imishinga nk'iyo ngiyo iciriritse hari ibyo isaba cyangwa se hari icyo isaba umuntu hari ukuba wenda ashobora kubona iyo sosiyete yo gukoreramo hari ukuba yabona icyo gishoro cyo gutangiza bizinesi nk'izo ngizo ariko uyu munsi hari gahunda ivuga ko no guca abazunguzayi muri rusange kuko ibikorwa nk'ibyo ngibyo ntabwo leta ibyemera byo kuba umuntu yazunguza
ibyo byo kurya biraho ngo biciriritse umuntu ashobora kubyahiraho ku mafaranga nk'ayo ngayo ibyo ntubibona nk'imbogamizi ku bantu bifuza gutangira cyane cyane bifuza kuva hasi bariya ko bajya hejuru nyine barabafata bagatwara n'ibyabo ariko nta kundi umuntu yabaho aho kugira ngo ujye kwiba bagufatire mu bipangu by'abandi bakuvuna amaguru bagire gute wahera aho ngaho babifata bakabijyana batabifata nyine ubwo Imana ikabira kugaburiye nta kundi ntabwo bizacika kuko ibi bintu nkubwira na mbere y'intambara byari biriho byitwaga ngo gucuruza agakarito sinzi niba ubizi ntabwo bizacika kuko abashonji ni benshi kandi bose ntabwo ariko bazabona akazi ko mu biro ngo bajye gukora n'amasambu arimo araba makeya ntabwo abantu bose bazabona aho bahinga ubwo rero urumva leta ntabwo yabona akazi ihaye abaturage bose b'igihugu 3,000,000 ngo buri muntu abone akazi ni ukwirwanaho ukishakira imirimo ihwanye n'imbaraga ufite yego ndetse ngira ngo ibaruwa ryerekanye ko ari 16,000,000 z'abanyarwanda niho tugeze uyu munsi urumva ko ari umubare munini cyane ariko byibuze nubwo tuba tuvuga tuti ntago leta yabona akazi ihaye abantu bose ariko hari amahirwe noneho dukwiye kuba tuvuga tuti aya bantu bafite uburyo ubunobu cyangwa se bafite ibitekerezo nk'ibi ngibi hari amahirwe bakwiye kuba bahabwa nk'abadamu nawe uri umwe mu badamu hari icyo uba waratekereje hari imishinga nawe uba utekereza ukavuga ati imishinga leta iramutse idufashije twayishyira mu bikorwa ku ruhande rwawe umva leta yakabakoreye nk'iki ku ruhande rwanjye numva leta yaduhaye nk'igishoro umuntu agakora nk'umushinga we nyine yatekereje nko gucuruza yenda waba ufite nk'akarima ukayashora mu buhinzi burya ubuhinzi burunguka iyo ufite umurima ariko ugatekereza neza icyo wateramo kiri ku isoko ntuvangavange nk'utu tuntu ubona mba navangavanze ubwo rero wakora ariko nanone itanga amafaranga makeya we niyo baguhaye ibihumbi ijana ntago wagenda ngo ukodeshe n'inzu wishyuremo umusoro ubone n'ayo uranguza bihita bihwaniramo ay'inzu umusoro rya jana rigashira igishoro kikabura kandi nyuma hari igihe bakwishyuza nanjye byambayeho nanjye kukubaza ngo hari ibikorwa byagiye biza bikavuga ko bifasha abadamu nanjye kukubaza ngo ntabwo byakugezeho byangezeho rwose umurenge wangurije 100,000 nubwo bayampaye yose bampaye 98,500 bankata ngongwa y'agatabo ngo konti yanjye ngo nta kintu kiriho kandi nzi neza ko usigamo amafaranga afata agatabo 1,000 icyo gihe bambwiye ko ntayakiriho ndayatanga amafaranga narayazanye 100,000 ndeba ikintu nayakoresha bije nari nakoze indi kuyaka ntabwo ari cyo nayakoresheje ko narabaze nsanga nta n'atanu ari gusigara noneho twari dufite umushinga uyu nguyu w'abazunguzayi no ndavuga nti reka nyashoremo muri iyi kampani y'abazunguzayi yenda yizunguka vuba mpite nishyura birangira twari twanatangiye ni icyemezo tugifite rwose ko tugomba gukora turanayisorera muri Rwanda Reveni ariko byarangiye bayiborotse ku karere konte cyangwa umushinga umushinga barawuborotse ubu ntabwo ukora n'amafaranga ahiramo ariko bagumye banyishyuza kandi mbabwiraho amafaranga nayashyize uko byagenda kose urayishyura narayishyuje nta n'igiceri cy'icumi nariyeho kuba bayaguhaye rero ayo ngayo 100,000 bo baba bumva ngo barakugurije ariko ntabwo bareba ngo imisoro inzu ntabwo ibyo babibara n'ubundi ntacyo akumarira bikarutwa rero n'uyu nguyu ujya Nyabugogo akarangura inyanya akazunguza hano mu muhanda ho ushobora kungukaho 1,000,000 cyangwa 2,000 ukarara uriye ariko ndakubwiye ariya amafaranga iyo bayakugurije uvuga ngo uzayajyana ko ntabwo bayaguha bakubwira ngo uzajye mu buzunguzayi bayaguha
bakubwira ko ugomba gushaka inzu ugacururizamo urumva n'imisorizamo ukingura Rwanda Revenue mu gitondo yateyemo yewe nakoze restaurant hano yirya kuri Rubavu ariko nakinguye uwo munsi mu gitondo baje kugishyuza byarangiye mpombye n'igishoro cyose nkitanga mu misoro nishyura n'inzu wabwira ngo i restaurant nayifunze nta n'amavuta yo kwisiga ndaguramo yego hanyuma se uravuze ati twe twatekereje kuri uwo mushinga abana bawe tuganira bigeze kutubwira kuri uwo mushinga ari papa wawe utekereje ni ukuri cyangwa wenda hari ukuntu baba babitekereza nk'abana bitandukanye nuko wenda mwe nk'ababyeyi mwari mubizi mwabiganiragaho hari uko mwari mubizi bitandukanye nuko abana babizi neza cyane rwose uriya mushinga ajya kuwutekereza hari uwundi mushinga yari yakoze muri bibiri parikingi n'amatike se uriya mushinga wa KVCS yego urawubona ndawuze wishyuze imodoka ziparika mu mujyi uriya mushinga wari uwe yawutekereje muri bibiri awukorera ahantu bita igacuriro yari ari mu ngando arangije umushinga barawutwara icyo gihe nyuma yaho gatoya muri 2006 baramufunze bamufunga ariko umushinga utaratangira bamaze kumufunga yakubisemo imyaka 8 nibe nibuka neza ninjye wagiye kwaka itariki yo kuburana yaburanye rimwe hano i Nyamirambo kuri hote kuru yari amaze mu mwaka nagiye kwaka itariki bampa itariki niba ari 10 zo mu kwa kane muri 2007 uwo mushinga rero yasohotse uri gukora arawukurikirana bamubwira ko agomba gutekereza undi mushinga yakora uwo nguwo akawihorera nibwo yatekereje umushinga w'abazunguzayi noneho bakajya bakora nk'uko MTN ikora cyangwa Airtel kuno bano banuza bakora ku mihanda abagenti niko yari yawutekereje bakaba bafite amabaji bafite amajire ku buryo nyine baba batandukanye na bariya abantu baba batabyambaye bakinjira mbese muri kampani noneho akajya ayisorera ariko abazunguzayi ntibabafate bari muri kampani ariko byaranze nyine birangira bajya babafata bakanabafunga bakabambura ibyabo birangira banawuborotse ariko ubundi nibyo ubu ngubu si wenda nubwo n'ubundi ikibazo cy'abazunguzayi kiracyari ikibazo gikomeye kuko ntago kirabonerwa igisubizo ku buryo wakwicara ngo uvuge ngo byararangiye cyangwa se igisubizo cyarabonetse n'umushinga ntacyo waba ukimaze kuko uwa mbere we yarawutekereje ushyirwa mu bikorwa kandi utanga umusaruro biragaragarira buri muntu uwo ari wese kuko iyo munsi mudashaka gutekereza kuri uwo mushinga ngo mwongere mubyutse mugaragarize leta muwumurikire nibabona ari umushinga ushobora kugira icyo ufasha bawutera inkunga ariko namwe muvuga muti uyu mushinga natwe tuwuhagazeho nako atagize ko n'ubundi bamufunga yawirukagaho nako atagize ariko akarere karabyanze kavuga yuko n'ubundi ngo ari mu kajagari kandi wareba ugasanga MTN nayo ikorera mu kajagari none se bagira amazu bakoreramo si baba bagenda hano hose ntibanansanga hano bampa mituyu y'ijana urumva sinzi aho ikibazo kiri yenda nyiri ukuwutekereza afite n'ukuntu yawupanze niwe ushobora kuwubyutsa ahari sinzi uko yari yabipanze kuko ni umushinga muremure yego mwese iyo mwawubonaga wenda apa ariyo kuvuga ngo barawanze mwebwe mwawubonaga mwabonaga ari umushinga uzatanga igisubizo ku banyarwanda cyane rwose ari umushinga uzatanga igisubizo wari bufashe benshi urabona hari nk'umuntu uba ufite abana nk'aba banjye 4 atunzwe n'agataro urumva akabyuka mu gitondo avuga ngo noneho baranjyana kwa Kabuga baramfata cyangwa se nibatanjyana baranyambura ibyanjye nongere nicara abana baraburara ariko uri gukorera muri kampani wari bugende ucuruza uvuga uti nta muntu uri bumfate yenda niyo kampani yansoresha yanayatanga ariko ngakora cyane
rero umva bari gutanga akazi ku bantu benshi bagakora nta rwikekwe bavuga ati ndi bukore ntahendye ejo nsubire mu kazi ntahendye ariko ubu ngubu iyo ugiye kurangura ntabwo uba uzi kuri bubicuruze hari igihe babikwambura utaracuruzaho n'igiceri cy'ijana ukabura ahombye kandi ibintu by'iki gihe byose birahenze nurebe kare agataro ngo haba hariho ngo utuntu dukeya aba yashoye nk'ibihumbi 20 cyangwa 30 biterwa n'ubushobozi afite cyangwa 10 ntabwo abantu bose bacuruza ibintu bingana buri muntu aba afite uko igishoro cye kingana yego ko rero urumva cyari butange inyungu ku bantu benshi yego reka tugaruke ku gitekerezo cyawe muri rusange watubwiye uko yifuza kugikora mutubwiye igitekerezo nyirizina uburyo bwo kubikora bwo burahari gukora ibijyanye n'iki YouTube channel yawe ndavuga ibizajya bigufasha kugira ngo uyikore n'ibyo wakoze ugire uko bitambutsa mu buryo bukoroheye yenda najya nkorana n'abantu babimenyereye urabona ngiye nibwo nkibitangira simbimenyereye nk'uko waje hano ukaba wamfasha yendaho nishe ukaba wahagorora ni muri ubwo buryo yego nta politiki uzakoreraho se oya ngiye ni ukugira abadamu inama bameze nkanjye bitwara nabi ndababona ugasanga umugabo arafunze hariya ntabwo ari mu rusengero hariya bari ku ngoyi nubwo ubu ujya kumusura ukabona asohotse aseka ariko ntabwo aba yishimye warangiza nawe ukajya wamara gutaha ukagenda ukiteretanira n'ikindi kigabo ni muri urwo rwego ukiyibagiza neza ko uwo mwafatanyije kuvunika cyangwa se kubyara b'abana ufite arimo hari ubwo urumva ugahindura intekerezo abo rero nibo nshaka kugira gute kujya mpinama yenda hari abazanyumva hari igihe umugabo afunze ugasanga umugore we nyuma y'umwaka ahise abyara kandi bamusigiye abana agashyiramo n'abandi abo bana bazabamaze iki umwana uvutse mu muryango se ntaba ari uw'umuryango nyine aba ari uwo mu muryango ariko kurera muri iki gihe biravunanye sinzi niba batabibona biragoye nabo yenda uba warabyaranye n'umugabo umwe birakuvuna ariko noneho nibaza kurera abana badahuje base babarera bate abana bagira intambara utavuga ngo yenda ngo kubera ko baba bahuje ngo baba bari kumvikana neza ubu uri ku rugamba rukomeye kurera abana ni ikintu kigora cyane usanga umwe acwana n'undi barwana bagira gute biba bigusaba rero ubu uri aho ngaho ubafashe ubumvishe ariko iyo badahuje nawe ubu uri kubarera kuko umwe abavuga ngo bakunda uriya kubera ko tutavukana kuri papa ugasanga bafite amatiku yego mwene abo badamu rero nibo yenda nagira inama y'uko bakwitwara ariko intwaro ya mbere ni ugusenga cyane iyo ntwaro ya mbere buriya hari nk'umuntu ujya umbaza ngo ese ngo ko umugabo wawe bwa mbere bamufunze imyaka 8 kandi wari mutoya iyo myaka 8 wayimaze gute nta mugabo nta mwana ubyariyemo najya nkubwire ngo iyo mu mutwe udatuje nta n'ikindi kintu umubiri ukora uba umeze nk'igiti keretse ba bantu nyine yirengagiza ibibazo akabanga ko umugabo se ko ari epfiri ubundi azamfata ate ariko nyamara imana ibikubona kandi hari byinshi gufungira ntugire bimwe ubona kandi wakagombye kubibona kandi ubyiteye ariko iyo ugiye gusenga ukavuga uti wa mana we rero urabona ndi njyenyine erega uba uri wenyine kandi mfite inshingano ngomba kuzuza ukayisaba nk'ibintu bibiri urugero ukavuga uti mana urabona nambaye umubiri kandi umubiri ntiwihangana na satani biri mu matwi yawe iri kugushuka cyane kora ibi ikakwereka uburyo ari byiza nyamara ari ibyo kukurimbura ariko iyo usabye imana tuzandindire umubiri sinzifuze irabigukorera
Yes, ngira ngo wenda turimo turagenda tugana ku musozo atubwiye gahunda zawe. Uyu munsi bamwe mu bana bawe abenshi bekereza ko ntago ari benshi, ariko njye abona agenganira nabo. Wenda hari uburyo hari umurongo bahisemo, hari uburyo batambutse ibiganiro byawo. Kuki wowe uva ko bigomba kuba bitandukanye wenda n'iby'umuryango wawe wakoraga cyangwa abana bawe? Biriya batambutsa nabonaga bari gutandukira, naranabibabujije. Ntago ari byiza ku myaka yabo, nanjye kungana ntago nabyinjiramo, kuko ibyinjiyemo nakubwiye ngo uba nk'umusazi. Hari igihe utandukira ukavuga ibitakureba, ukinjirira abantu ugasanga ni ibintu ubwo bije kukurimbura aho kugira ngo bigire icyo bikugezaho, cyangwa se na wa muntu yenda wari utegereje inama uri bumuhe. Urabona nk'ibi mvuze yenda wavuga uti uyu mugore ni umusazi, ariko hari abo biri bufashe. Hari uwicara akavuga ati ariko se ntanjye koko iyo ijoro riguye nitwikira ijoro ku manywa nkaba intama, ubundi nakoze utunutu ntabwo byagenda neza, Imana ikaba umugisha cyane. Ubwo rero biriya ntabwo ari byiza, bana bivuyemo ntabwo babisubiramo. Tuvuga ngo nta mwana wawe uzongera kugaragara mu bintu nka biriya bya politiki mu biganiro? Ntabwo politiki rwose ku myaka yabo nta n'iyo bazi, ni ugupfa kwivugira gutyo gusa, akavuga ngo yenda numvise ibi nabonye ibi agapfa kuvuga, nyamara umubwiye ngo sesengurira ijambo wavuze ntabwo yarishobora. Kuko hari nk'uriya muhungu wanjye mukuru bigeze kumufunga, babafatiye hariya kuri burigade ya Nyamirambo ngo bagiye muri bayibayi vakansi. Nkigera kuri polisi ubwa mbere bambwiye ko yibye, nta n'ubwo komanda yari azi ko arimo. Yarambwiye ati si uwo mwana bahano ntarahari namubonye. Ese yazize ikintu? Ntabwo mbizi, nanjye baramufashe nyine baramutwara. Noneho aravuga ati ubwo ku wa gatandatu uzaze umurebe, hanyuma turebe icyo yaba yarazise. Ariko naje gusanga nyine azira ibyo biganiro batanga, ko ngo nibyo bamubazagaho. Noneho afandi naramubwira isafandi ko yarambwiye ngo ni ingengabitekerezo. Nanjye ndamubwira nti ukungana ntabwo nyizi, iyo ngengabitekerezo ntabwo nyizi, unayimbajije ngo nyisobanure. Uburyo nayisobanuramo ntabwo ari ko wowe wayisobanuramo, nta n'ubwo ari kuriya yayisobanuramo. Buri muntu yaba afite uko ari kubisobanura. Uriya mwana rero ungana kuriya ntabyo yamenya gusobanura, umushyize hariya ngo sobanurira iryo jambo ntabyo yashobora. Ko rero nagiye kubona mbona ku wa mbere aramunyoherereje, ko yasanze nyine ibyo baba barimo ntabyo babasa. Niyo mpamvu rero nanjye nahise mbahagarika ndababwira biriya bintu ntabwo ari ibyanyu, mubireke. Hari byinshi byo kuvuga. Nk'ubungubu mpereye nk'igihe navukiye mva mu nda ya mama ku munsi umwe mvuga kugeza ukungana, harimo uwabyigiraho n'ishuri. Kandi iyi si yacu ni igitabo dusomaho buri munsi turasoma, ariko hari abatabibona. Iyi si ni igitabo cyangwa se n'umwarimu utwigisha, ariko nyine hari abatabibona bagatandukira ukajya mu bintu bitakureba ukivanga. Kandi ibyo bintu nyine wagiyemo bakaba bakubaza bati ibi bintu wavuze wabisobanura, bikakunanira kandi ari wowe wabivuze. Uba ugomba kuvuga ikintu rero uzasubiraho ukanagisobanura, ukikubajije ukakimusobanurira. Yego. Ariko wenda kuko ntekereza ko ntago ntekereza ko nk'umwana wawe wenda mutoya ashobora gutekereza guhita abivuga gutyo, wenda bashobora kuvuga bati okay twabonye na papa cyangwa se na muzehe wacu wabikora twabonye abivugaho, naho akaba ari washobora kuva igitekerezo cyo kuganira gutyo. Urateganya se ko wenda Imana nibigenza neza n'umugabo wakagaruka, we ntago ashobora kongera kujya muri uwo murongo wo kuganira kuri politiki, ku buryo nawe ushobora kuvuga ati ibyo uganira wenda n'abana bashobora kubiganira? Oya, nkeka njyewe ku ruhande rwanjye ntago namubwira ngo abisubiremo.
yatuza kuko niba yenda abigiyemo bikamushyira hariya nejo yabisubiramo bikamushyira hariya urumva ni ukwegera urupfu ibyiza rero ni uko wabyihorera ukivugira ibindi bisanzwe birahari byinshi byo kuvuga yes go sinzi wenda niba hari ukuntu nyine buriya uvuga ukuri ntikumvikane nk'ikinyoma buriya ikinyoma gihabwa intebe ariko ukuri ntago kugira umuntu akukumve neza kuri kuvuga ukuri ntago bikunda kubaho kenshi babibona nk'ikosa ubwo rero hari ibyo uvuga ari ukuri hari ibyo uvuga utazi neza ariko abana bo ntago biriya bintu babijyamo kuko nta nubwo baba babisobanukiwe yenda muzehe we arabisobanukiwe ko politiki yayitangiye afite imyaka 22 ayisaziyemo warabisobanukiwe ntange ubwanjye ntago wabishyiramo ngo mbishobore politiki irakomera ntago wayishobora utarabyize cyangwa utarabyinjiyemo cyangwa se utari kumwe n'abandi bantu b'abanyepolitike mugendana ntabwo wapfa kubijyamo yego yes ko wenda reka twizere ko Imana izabigenza neza akaba yava hariya ariko ko nta muntu yifuriza undi ko yaba ari hariya icyo umuntu yaba yarakoze cyose habaho n'uburyo bw'imbabazi ku muntu nawe wenda akisuzuma akitekerezaho ni muri urwo rwego wenda bishobora kuba byagenda gutyo sinzi wenda niba ari ijambo twageza ku bakunzi bacu mbere y'uko dusoza ikiganiro ijambo nabagezaho ni uko nabifuriza amahoro n'imigisha by'imana burya nicyo cya mbere hanyuma kandi bakajya bumvira imitima nama yabo ntibumve ibyo hirya hino burya ntago ari byiza umuntu ashobora kukubwira ikintu ariko nawe ufite umutima nama wawe ukugira inama ukavuga uti iki kintu ni icyanyacyo cyangwa ndimo ndibeshya buriya iyo ugiye nko gusenga burya gusenga mbishyira imbere uhava ubonye igisubizo hanyuma ugashyira mu bikorwa ku mutima nama wawe icyo wakwemeje ko hari nk'umuntu ushobora kukugira inama itari nziza wowe ukumva nibyo ariko ku rundi ruhande atari byo ubwo rero abakunzi bacu nagira ngo mbashimire kuba bayenda bashoboye nko kudutega amatwi abari budutega amatwi cyangwa se nibe biri live batwumva nonaha Imana ijye ibafungurira imigisha kandi batekereze neza icyo gukora yes reka tugushimire cyane ngo dushimire n'abandi twabanye umunsi mwiza n'ibihe byiza yego murakoze cyane